Ndagarutse, ndagarutse, nsubize mu bawe. Noneho akaba ari igihe bagenda bavuga ngo njyewe nagiye mu Nyine. ijuru, abandi nibo bajya mu ijuru. Kanyango ngo iki? Ngo nagiye mu ijuru, ngo aragarutse. Mana, ni ukuvuga ko aba nibo bagenda, ntabwo ari jyewe. Kiyaye gucuranga iningiri itera umwako, njye ntabwo ushobora kubikora. Ni ukuvuga ngo mu gitondo uyikozeho vous avez affaire, ugomba rero kubana nayo. Kandi ugiye kureba abantu bacuranga iningiri, bacuranga ibintu nk'ibi, nta n'umwe nari nabona waguze imodoka, ntawe. Genda saba uratsinze, icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Meza kugubwa neza aho uri hose ukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Uyu musore muri kureba, murabizi ko ava iriya hirya kure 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 kure. Yambwiye ati wazambabariye, wankoresheje ikiganiro n'ibyo, ariko nabwo ndashaka ko uzampuza na Kanyombya. Ndamukunda cyane, ndamukunda cyane. Ubu yavuye ahantu kure aje i Kigali kugira ngo ahure na Kanyombya. Ibyo byose ntago bari muri domaine imwe, ariko aravuga ati ni umukinnyi wa filime, ni umuregenti, ni umuntu twemera w'umunyabigwi wakoze ibintu byinshi cyane. Niyo mpamvu uyu munsi nifuje kuza guhura nawe. Ibyo turabikoze rero, twarabwiye ngo duhuza abantu, niyo waba uva ku Nkombo ufite icyamamare ukunda, turabahuza cyane, ni ibintu biba byoroshye cyane. Uyu munsi rero, Nicolas, urumva umeze ute? Meze neza cyane, nta kibazo. Umeze neza. Noneho mbere yuko Kanyombya muhura, n'ubundi muhuye nawe atakuzi, atazi ibyo ukora, banza umwumvishe icyo kintu ufite, banze yumve ibyo ukora. Iki kintu bacyita iningiri. Burya munsi utangirira amatage ubabaza babanaga, n'ikiganza cyanjye nkuha icyawe, tuganire muhoza wanjye wandutiye benshi, nkwizawe uri umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge uraho urakoma, mbega shenge uraho. Ibi ni byo byose. Nicolas, nubwo wavuze ngo ntabwo tuziranye, Nicolas yaranyandikiye, anyohereza telefone ye, ndamubwira nanjye ndamukunda. Muhaye. Kubera ubusutwa bwawe, uko biri kose ni ukuvuga ngo wamuhaye nimero, ariko rero Ese Kanyombya, iki gikoresho wari ukizi? Ndakizi, ndakizi. Ukiri umwana ntabwo wigeze uki kuko Kandi ngikunda kurusha ibindi bikoresho, kuko icyo mu Rwanda, ariko kuko iki ni igikoresho cyo mu Rwanda. N'ibindi bikoresho biba mu Barabu, hari ibindi bikoresho biba mu Bahindi, hari ibindi bikoresho biba muri Amerika, Brazil n'ahandi, bikurikije umuco wabo. Ariko noneho iningiri ni igikoresho mu muco nyarwanda. Habaho iningiri, hakaba inanga n'ibindi, na gitari, hakabaho n'ibindi n'ibindi n'ingoma zacu. Ariko iki ngiki nacyo kiri mu gikoresho gikoreshwa gakondo mu muco nyarwanda. Duhura mbere, wari wambwiye ko ari wowe ujya uzikorera, niyi niwe wayikoze? Oya, iyi ngiyi narayiguze. Wateye imbere. Wari Igenda usigaye biza ufite gake ebyiri. gake. Kuriya wanze kuyijugunya se? Oya, ntabwo washugunya ikintu cyakumenyekanisha. Kanyarwanda yawe warayigumanye. Cyane rwose. None se ni ukuvuga ko iyi wayiguze angahe se? Iyi igura 15,000. Iyi ngiyi ni rero Iyi narayikoreye. Warayikoreye. Usibye ubunebwe, wagiye kugura iya 15 uzi no kuyikora, ubu ngubu ni ubunebwe. Ni ukuvuga ko nukomeza kugenda ugura uri gutakaza ekonomi yawe. Ugomba kumenya ubwo uzi no kubikora, wagomba gushaka ihembe, amahembe arahari Nyabugogo, ukagenda ugashaka ku mashini bakagukatira ihembe, ugashaka agahu nk'aka ngaka, noneho ibyo byose ni ibintu bihendutse. N'aka ngaka ni akantu kakandi k'imifuka, urareba ko ari ibintu bihendutse, aho kugira ngo ujye kugura 15,000 biragupfusha ubusa. Wagombaga gushaka urubaho hagati nk'aka ngaka. Oya, ni umuntu wa nyine wambwiye ngo ashaka kuyingurira. Kancurange iyi ngiyi. Mbera kampuduka nkubere makanika wawe, mfite amaso nk'ay'inyana, afite tayi nk'iyi. Gasabo afite ingendo imwe idasanzwe, afite indori inkora ku mutima, akajwi ke gatuma mpora mukumbura. Mbega umwana wagira ngo ni Mariya, mbega umwana wagira ngo ni Mariya, mbega umwana wagira ngo ni Mariya. Ariko rero birashimishije pe, akarimo ni keza, usibye ko nk'ubu ngubu uravuga ngo mbega umwana wagira ngo ni Mariya, ni ukuvuga ko ari ukugereranya ko umwana ari mwiza asa na Mariya. Nyogokuru ni umwana mwiza, nyogokuru ari imfubyi. Imfubyi y'umukecuru ibaho? Ariko ibaho. Uriya umuntu wese mbere y'umubyeyi aba ari umwana. Ntabwo ibyo ngibyo bibaho. Ibyo ntabwo bibaho. Ufite umubyeyi ntiwajya umwegera. Ntabwo nubwo ko ntabagira, ni ukuvuga ko ndi imfubyi, ntabwo nabyemera. Imfubyi y'umusaza ibaho. Ahubwo uramutse wiyise imfubyi y'umusaza waba uri inkunguzi. Imfubyi y'umukecuru. Ariko nyine buriya kuri mbega umwana wagira ngo ni Mariya. None tugiye kubishyira muri plural. Mariya abakecuru ni imfubyi. Umukobwa wabaye uburyohe nk'uko uvuga ngo ni uburyohe, ntabwo wamuducikana. Ubu wabona agakire wamucikana koko. Reka reka. Ureba ari umusore ungana kuriya afite ibigango, yamuguhitana bumwe mu buryohe bukagenda. Kakiyaye gucuranga iningiri, iningiri itera umwako, njye ntabwo ushobora kubikora. Ni ukuvuga ngo mu gitondo uyikozeho vous avez affaire. Ugomba rero kubana nayo. Kandi ugiye kureba abantu bacuranga iningiri, bacuranga ibintu nk'ibi, nta n'umwe nari nabona washyize waguze imodoka. Nta rero abatindi. Nanjye ariko ngiye kugacuranga kuko ndashaka kugira ngo ndebe ko twakurikira gakondo n'umuco w'inyarwanda, kugira ngo turebe ko twamenya iby'iwacu, aho kugira ngo ugiye kwinjira mu nzira rero wita ko ari iy'ubukene. Njye ndashaka gukira, ndashaka kubigisha gukira, kuko ibi bintu gakondo ibi Nikora urumva ibintu Kanyombya avuze ari byo koko, ngo nta muntu wacuranze ningira waguze imodoka. Ibyo ntabwo ari byo. Harya nta mukunzi yacuranga. Harya aririmbe ngo iki? Nta karirimbo koze? Solud. Solud. Ujya za Butaro hano hafi. Yabenye ntabwo ari kure urenza Marimbi. Ariko ugiye kureba nta mukunzi pe, yari bifitemo ubumenyi n'abana be bose n'umugore bari bafite ubumenyi na n'ubu ngubu bakibifite. Ndagarutse nsubize mu bawe. Akaba ari igihe bagenda bavuga ngo njye nagiye mu ijuru, abandi nibo bajya mu ijuru. Kanyango ngo iki? Ngo nagiye mu ijuru, baragarutse mana. Ni ukuvuga ko aba nibo bagenda, ntabwo ari jyewe. Kanya abantu bakurikira iriya cano isigaye ijyana abasitari mu ijuru mu rubanza, mu basitari bose bakoresheje bajyanye mu ijuru, ni wowe bajugunye mu muriro watutse marayika. Uri gushya. Niko pumbafu. Niko reka nkubaze. Utangiye kwivugisha ngo uragarutse uturutse. Ni ya namukunzi nyine narayumvishe. Ni ya namukunzi. Sasa namukunzi niwe ujya mu ijuru, ntabwo ari jye. Yishakiye umurimo, yihangira umurimo gushaka udufaranga. Ariko mwisi afite na views, afite views, usibye ko nakomeza kuri agomba gufata na Kanyombya live. Kanyombya live akashaka aba followers, agashaka subscribers, kugira ngo nibuza Kanyombya live igezweho ubu ngubu ya 2022, akaba ariyo bakurikirana izindi. Urebe ko twatangiye gufatanya rero, abantu bafite imbuga twatangiye gufatanya, ariko dushaka kugira ngo tuteze imbere abana bacu batoya, kandi tuziririza abantu bari kwangiza imirongo yose ya YouTube. Ugasanga ari ku rubuga aratukana, ari ku rubuga aravuga, bafite amashyari ngo bari kuzikuraho, bafite amashyari bagagira ishyari bagenzi babo. Rero nawe kumushyigikira cyane, mushyigikire cyane. Nuvuga ngo rero bari abantu tubamagane, nabwo tubabwire attention, kuko hari izindi nzira dushobora kunyuramo kugira ngo dukore iki, kugira ngo tubahagarike. Aha ati nuko bimeze. N'ubundi muri bintu bya YouTube byo hamaze iminsi murabizi biri kuvuga byinshi, hari cano ziri kuvaho. Twatumuvuza umuvandimwe Yago rwose turamushaka agaruke, cano y'Imana ibijyemo agaruke, n'ubundi dukomezanye urugendo tumeze neza cyane, kandi amashyari n'ibiki abantu babireke, twese dukomeze turi abavandimwe, one love, ibintu bigende neza cyane. Bari kudukurikira rero ku rubuga rwa Gakeri, Gakeri akaba arikora neza, ngira ngo murabizi ko ngo Gakeri Gakire byose ni kimwe. Urubuga rwa Gakeri, Gakire nako akaba afite relationship bitari bindi no kugira ngo twamamaze Hopeline Sport. Hari abantu Hari abantu mugani babyibuha ugasanga ngo abangamiwe n'inda n'ibiki, bafite amasentire, bafite utugare, bafite ibintu byose bya siporo byinshi, bafite imipira muri gym zo mu rugo, ibintu bya gym byo mu rugo by'ababyeyi n'abana, afite n'iki kindi nta kindi nshobora kubwira, afite balo za basket, afite balo za gym, za imyenda ya siporo y'amakipe yose, na ya mipira ya indi yo kwirukankana bita za rugby, ni rugby arifite byose. Ibyo byose rero bishatse kwa Batista ni sawa, ushatse ibyo mu gituza kugira ngo unanure igituza ni sawa, washaka kunanura amaguru okay, hose ni sawa, washaka kugira ngo ntiwirukanye ukagura igare mu mujyi ku muhanda uva ku isoko rya Nyarugenge werekeza Nyamirambo sohoka inyuma ya nuza ya City Radio, uri muhanda uve muri City Radio ukate mu muhanda ujya Nyamirambo, urareba gusa mu buryo bw'iburyo urabona Hope Line Sports. Nutasanga Batista urasanga madamu Mama Hope Line Sports. Turamusuje cyane. Turamusuje cyane kandi mbifuriza umwaka mushya muhire wa 2022, kandi n'ibicuruzwa bikaba byagenda neza tukabimwifuriza nabyo, ariko cyane cyane ko dufite akandi kantu tubitse tugomba kumereza muri iyi minsi twakoze muri timu yanjye ya Kanyombya Live tukora siporo. Ubu ngubu nzakamuheza kugira ngo arebe ibikorwa bya Hope Line Sport uburyo biri kugenda mu bahanzi bose no mu ba sportif bose. Ako gakora sawa cyane, turi kugana ku musozo. Kanyombya uramubonye, iki kintu umwisabira? Kanyombya yo mpuje umuntu n'icyamoro buri ugomba kugira ikintu umusaba. Ikintu rero ndi kumusaba nyine aza ari indirimbo yanjye nyine nshaka kuzakoresha iriya nyine y'urukundo mu mashusho kugira ngo azazemo byanshimisha cyane kabisa. Nanjye rero ngomba kuguca ruswa nako ntuzi amafaranga niba nawe rero uzangisha gucuranga iningiri, usibye ko uzaza wayivumuruye itazantera umwaku. Iyi ngiyi nta muvumo ifite nayo itazantera umwaku, n'ubu ngubu urareba ko ntayikozeho ndayitinya. Hari n'ibindi ntuzi uriya amaze kuzana by'iningiri by'ibintu uzabyi inanga biriya nabyo ndabitinya simbikoraho. Iyi ndirimbo wayicuranze ushaka ko azajya mu mashusho ni iriya yitwa Maria, cyangwa hari n'indi ifite y'igihugu, hari n'indi irahagije. Maria niyo nikundiye, Maria niyo yikundiye irahagije. Aravuze ati kumwigisha urabyumvisha ko ari ibintu byoroshye, ni ukumwigisha nawe twubaka urubuga rwa rw'urugendo online. Turasaba kugira ngo mukore subscribe kandi dutere imbere. Bye bye, happy new year, bye. Tureka tubashimire cyane abantu bose bakurikira Urugendo Online TV. Nicolas mu mushyigikire kuri YouTube channel ye bita ngo iki? Nicolas TV. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire.